ubucuti n'urubuga rwacu rwa Radio Rumuri ndetse na Bwakeye TV irimo kuvuka dushimishwe no kubagezaho uyu munsi igitabo cy'amateka, igitabo ku buzima bw'umunyarwanda warangije ubuzima bwe yiswe Se Banyarwanda nk'uko abarundi bari kubivuga kubera ibibyo yagize mu mateka y'igihugu cy'u Rwanda. Uwo tuvuga uyu munsi kubera impamvu ziza kubasobanurirwa ni Dominique Mbonyumutwa wabaye perezida wa mbere wa Repubulika y'u Rwanda nyuma yo gusezererwa kuri uyu mwanya. Ibi bikomeye yahereweho izo nshingano nibyo bigaruka bigamushushanya bikamushyamiranya ndetse n'abasimburanye ku butegetsi ari ubwa cyami n'ubwa za Repubulika, kuko yabaye imiyoborere y'igihugu ikabije kunyurana, bityo uwabaye ikiraro hagati y'ubuyobozi bwombi akaba yari irengereye imijugujugu itari yose y'abari bakataje baratakaza ubutegetsi ndetse n'abari barimo kubwitoza n'abari barabakoronije biteguye kuzashyitsa icyo gihugu ku bwigenge. Amateka aremereye nk'aya ntiyashoboraga kuba imfabusa ngo ajyane na nyirayo watashye Gitwari na Gitore mu mwaka w'1946. Umwaka wa 2021 wagombye kubaye ikinyejana cye dore ko yari yavutse mu mwaka w'1921. Aya mateka y'intwari akaba amaze gushyirwa ahagaragara n'abantu babiri ku isonga, kuko tuzi ko hariho n'abandi bagizemo uruhare mu gitabo kimaze gusohoka mu icapiro rikomeye ry'Ubufaransa L'Harmattan, kugira ngo Abanyarwanda n'abanyamahanga bumvise Dominique Mbonyumutwa bamenye uko yabayeho, ibitekerezo bye n'ibyo yakoze. Umukobwa Dominique Mbonyumutwa Marie Claire Mukarugema waganiriye na Se cyane kugeza ku munota we wa nyuma w'ubuzima bwe yageze icyifuzo cye gikomeye cyo gushyira mu nyandiko ubuzima bw'umubyeyi umubyara, ari nuko yifuza no kwerekana ibitekerezo byaranze impinduramatwara y'iyi revolution yo muri 1959. Maze igitekerezo cy'iki gitabo akigeza ku mpuguke y'umunyarwanda Dr. François Xavier Myugirero umaze kugisohora mu rurimi rw'Igifaransa cyitwa Dominique Mbonyumutwa, Président du Rwanda à Révolution. Amaze kubagumishiriza imbere yanyu turi kumwe, abagira ngo mpere kuri Madame Marie Mukamugema musabe asuhuza abakunda guhuzwa n'imiyoboro yacu n'Abanyarwanda muri rusange. Madame Marie, ndagusanga mutse abadukuriye. Urakoze Nsenga. Kumva uyu mwanya wo kugira ngo nsuhuze Abanyarwanda, Marie Claire niryo, ariko nkunda ko banyita Mukamugema kuko nibyo mama yakundaga kunyita. Ubwo rero abantu bakunze gusobanura iki kibazo cyane cyane kuri murandasi turahahurira turi benshi, reka rero nze gukomeza kuvuga tuganira bamwe banyibuke abandi wenda bambone bwa mbere, ariko nifuze ko tugira ikiganiro cyiza. Rero murakoze cyane, nagira ngo nongere sabe Dr. François Xavier asuhuza Abanyarwanda muri rusange n'abakurikiza imbaraga zacu izi mbuga zacu uko ari eshatu ku buryo bw'umwihariko. Nagira ngo Dr. Munyarugero nguhe uyu mwanya uramutse abakurikiza imbuga n'Abanyarwanda muri rusange, ijambo ni ryanyu. Murakoze cyane Manuel Senga, mbanje kugushimira kubona umpaye uyu mwanya n'urubuga rwo kugira ngo tuganire dusabane. Ndasuhuza rero wowe ubwawe, ndasuhuza Maria Clara Mukamugema, uzajya tumwita Mukamugema nibyo yahisemo, ni byiza rwose nanjye ndabishimye. Hanyuma noneho ngashima abatwumva bose ubungubu, abazadukurikira n'abazatwungura ibitekerezo, kuko nicyo tugamije. Urakoze cyane. Kugira ngo rero iki kiganiro kidusigire umusaruro mwiza tukifuzamo, ndifuza ko umwanditsi w'iki gitabo Dr. François Xavier Myugirero yibwira abakurikiye izi mbuga, abadukurikiye umwanya n'abazadukurikira mu gihe kizaza ikiganiro yenda kirangiye cyangwa kimaze gusigwa ahagaragara, byashoboka katubwira niba Dominique Mbonyumutwa, Président du Rwanda Révolution, ari cyo gitabo
atangiriyeho byaba byiza kurushaho akabishyura impamvu yahisemo uriya mutwe w'igitabo kwita gutya nawite kuriya ndetse no kudusobanura mu Kinyarwanda. Utu François Dusabye Munyarugerero ijambo ni iryawe, utubwire uwo ari uri we, abantu benshi baza bagomba kuba atakuzi, kereka wenda bo imbere y'intambara mbere ya za 1990 bakuzi mu Rwanda, nagira ngo ubu ngubu rwose utubwire ukibwire ubwire Abanyarwanda uwo uri we, ijambo ni iryawe. Murakoze rwose Nsenga kumpa uyu mwanya, nagira ngo ngusabe nanjye mbere y'uko ntangira yuko twagabanya icyo kibazo kikomeye mu bice byinshi, kuko umbajije byinshi icyarimwe mbisubije icyarimwe sinabishobora. Reka duhere wenda ko mbanze nivuge, sibyo? Mbanze nivuge wundi we, hanyuma niwumva bihagije umbwire nkomeze, uko jye si kwiziba mu magambo sindikunda, kuko umuntu atangiye kwiziba mu magambo abantu bakurikira ibyo arimo kuvuga. Ubundi nitwa nyine Francisco Saveri Munyarugerero, navukiye ahantu hitwa i Rukara hahoze hitwa Kibungo, niga amashuri abanza i Rukara aho ngaho, nkomereza izaza mu iseminari sinabapadiri, njya kwiga mu ishuri rikuru nderabarezi i Butare muri IPR, yahoze ryitwa IPN, noneho mparangije njya kwigisha i Nyanza, nkora banza muri Kristo wa, nkomereza mu ishuri ryaberwaga na Nyamurinda Augustine, ndangije nsubira kwiga mbana lisanse iruhande muri kaminuza y'u Rwanda nkuru y'u Rwanda. Icyo gihe mu kinya cy'inama ndi mu bambe, ndibuka ko twari turi kumwe we Senga, twari kumwe mu batangiye inyakinama, twinjirayo ndi mu mfura zahabanjije inyakinama ikiri kaminuza nkuru, mpavana impamyabushobozi ihanitse, bafata ku mwarimu aho ngaho nanahigisha hagati aho, bahigisha kubera ko wenda ako kantu nkavuge bigishyushye, kubera ko nari ndangije mu ishuri ry'indimi bakeneye umwarimu ufata amasomo nyakwigendera Alex Kagame yatangaga muri kaminuza, nta wundi muntu uhari washobora gutinyuka gufata ayo masomo, barayanshinze amenshi n'igihe wayakoze icyo gihe. Ndetse gitangaje mu byo nakoze akenshi nigishaga mu Kinyarwanda, icyo ni ikintu ubona kuba kumenyera ko nabikoze mu Kinyarwanda mu ba mbere mu Rwanda, bigishije muri kaminuza mu Rwanda mu Kinyarwanda n'igifaransa nakigishagamo ariko n'Ikinyarwanda nakigishijemo. Hanyuma birangiye ibyatinze nkandika na za article nyinshi kandi bashimye abari babishinzwe, noneho baramfata banjyana muri Minisiteri y'amashuri makuru n'ubushakashatsi, banshinga kuyobora ibyo bitaga affaire academique, ni ukuvuga ifitanye isano n'ireme ry'uburezi bw'amashuri makuru ecole supérieure mu Rwanda zose, ari kaminuza, ari Nyakibanda, ari Nkumba, ari za Busogo twahizeho nyuma, byose nari nshinzwe kubitegura nkabirebera ireme ryabyo nkabikurikirana, noneho nkategura n'icyo bise ivugururwa ry'amashuri makuru, kuko iry'amashuri yisumbuye ryamaze kurangira. Muri make niyo nshingano nari mfite, noneho bigeze aho naho ndetse ngenda kurangira barampindura bampa noneho kuyobora icyo bise commission culturelle muri iyo minisiteri, nanone kuvuga guteza imbere umuco mu Rwanda, kuko babonaga ngo bihagurukiye cyane, kubera ko nari maze iminsi nanditse igitabo mu Gifaransa bakunze cyane kitwaga Hayonze niwe cyamenyekanye, noneho dushinga n'ishyirahamwe ryitwaga Ibarwa, ishyirahamwe ry'abanditsi b'u Rwanda, nabereye umuyobozi mfatanya n'abandi banditsi benshi barimo ba Gasimba Francisco Saveri, ba Gapira Louise, ba Juba Francisco, Kame Andrea n'abandi benshi, ntabwo mbe kurunda kuko bari mbese bari bazikoreta icyo gihe bari badufite mu Rwanda twakoranye. Ibyo rero muri make icyo gihe niho Mukamugema yavuze ko twita Mukamugema twabonanye, ngo uyu mutwe amaze imyaka itatu atabarutse, arambwira ati nashaka ko twandika igitabo, ati kirebana na data ariko utakiri iwacu gusa ureba u Rwanda rwose, kandi afite byinshi tugomba kuvanamo. Mbonye umutwe najya umbwira abantu bose ko ntigeze na rimwe nkora mu ntoki za mbonye umutwe akiriho. Mbonye umutwe iyo muvuga nkurikije uko mwumva, uko mbona mu mateka n'uko ababanye nawe bamumbwiye, kandi uko amateka muvuga. Nta sano rero ufitanye nawe mu giti cyanjye ryatuma avuga ngo ufite
icyo nakwita irangamutima cyangwa ikintu cyatuma mbogama muri iki niki ndavuga ibyo numvise abishungura nkurikije uburyo duhabwa n'ubumenyi n'izi gihe kirekire kuko ibyo ntaravuga nuko icyo gituma dukubyemeranya igitabo nacyanditse ndakibasigira ariko nyuma naje gukomeza niyungura amashuri ibyo kwigisha ubuvanganzo nsa n'ubikoresheje kugira ngo noneho ntende intambwe imbere maze kuva ikinyamakuru cyitwa Jeune Afrique nagiye gukoreramo nabaga ipari icyo gihe nkomereza kwigira mu ishuri ryitwa HSS École des études en sciences sociales ni ishuri hano ry'icyitegererezo abantu bashaka kwiga imibanire n'abantu n'amateka bajyamo iyo gihe baranyemerera mpura n'umugabo witwa Iricyambokoro abantu benshi bazi muri Histoire d'un continent hari n'umunyarwanda witwa Kagabo José wari yahoze kuba impunzi ariko nawe iyo mpunzi tekereza uvuye mu Rwanda abo bantu utabazi mugahura mukamenyana mugakundana banyemerera kubifashamo twinjira muri iryo shuri noneho mpavana impamyabushobozi yitwa doctorat mu mateka na civilisation civilisation ni ukuvuga ko ukuntu abantu bava mu bunyamaswa bakaba abantu ukuntu abantu bava mu bunyamaswa bakaba abantu rero ni ibintu bikomeye cyane ukuntu abantu bagira ubumuntu kurusha uko basanzwe kamere yabo yabahaye ngibyo muri make byatumye noneho ubwo ndagira ngo ngaruke ku gitabo ko cyaje yaba mu Rwanda Jenoside yabaye murabizi ubwo karara namusigiye igitabo nakirangije yambwiye ko ngo bakoze example nkeya ngo zitarenze nke baziha abantu bamwe ubwo ndaza kwisobanura ariko mu by'ukuri igitabo nticyasohotse byambabaje kuko navuga ni igitabo nasize cyarangiye hasigaye kugicapisha intambara yaraje birabyumva birumvikana byose irakubitira ashwanyaguza niyo mpamvu tubona ikintu cyanteye agahinda muri byose ni uko nabonye abantu bavuga iby'u Rwanda bavuga amateka y'u Rwanda akenshi bayatoneka cyangwa bakayica nkana ndavuga ati ibi bintu ntabwo bigomba guhagarara ahangaha reka rero ntange umusanzu wanjye mukamunyemo tubyumvikanaho ntangira bushyashya igitabo ariko mpereye kubyo nari navanye mu Rwanda narabajije abantu bakomeye bazi mbonye umutwa bamuzi neza imuzi cyane cyane nk'umugabo witwa Yohani Batista Mbonankira wamubonye avuka icyo gihe mubaza ibibazo muri 1990 ni hamwe na Mukamugema uwo mugabo musaza wenda ubu yarigendeye niko mbyumva yari afite imyaka 86 ariko afite ubwenge bugikora gusa ni ukuntu yigishije mbonye umutwa ukuntu yahatanye kugira ngo uwo mwana w'umuhanga ufite amanyamushabutse adakomeza kugwa inyuma y'inka kuko icyo bashaka kubera ko se wambonye umutwa yapfuye noneho bakavuga bati genda ujye kwa umugaragu ujye wirirwa ujyana padiri umugabo witwa umwanditswe za padiri ujye umujyana kwiga yige wowe utahe umutekero ugire ute w'umugaragu wacu arabireba asanga nta kigenda abivamo ibyo byose rero ni ibintu byerekana ko numvaga ayo mateka atatakara ngo nayihorere cyane cyane ko mbonye umutwa byaje kugaragara ko ari umuntu wavuye muri ubwo butindi ariko nabyita muri ubwo bukene bukabije akiga bitari bimwemerewe icyo gihe hanyuma akaza kugeraho aba na perezida w'igihugu urakoze bwa munyarugerero reka tuvuze mu ijambo ndagira ngo uraza kubitubwira nyine twinjiye mu kiganiro cy'umunsi nyirizina ariko nagira ngo mbere yuko tuhagera hari akantu wavuze ushaka kugarukaho bavuze ko uri nyakinama bagusinze kwigisha amasomo ya Musenyeri Alex Kagame bagusemo ngo kubera ko babonaga ubyitayeho ariko se nibyo byonyine Musenyeri Alex Kagame yarakwigishe nibyo nuko nange yangishije ariko se wowe ku giti cyawe ku buryo bw'umwihariko nta zindi relasiyo mufitanye na Musenyeri Kagame. Urakoze kumbaza icyo kibazo rwose kuko ni ikibazo cy'ingenzi nari nzi ko nzagisobanura byimbitse. Musenyeri Kagame nawe twamenyaniye iruhande nyine aje kutwigisha noneho kwa kuntu abantu bibwirana mubwira uwundi we noneho aza kumenya ko ngundi umwuzukuru w'umugabo witwa Yozefu Bizuru. Yozefu Bizuru ku batamuzi abato ntibamuzi akaba ari umu
hanzi winjije mu Rwanda cya gicurangisho bitwa umuduri abana bakita umunaye niwe kizanye mu Rwanda ibyo nabisanze mu bitabo bamwanditseho bitwa ba Gasmans na ba Hunter bamwanditseho babadage n'ababigi n'abanditsi bubonyine akizanye mu Rwanda ahimba indirimbo bira byose mubona simva ko mugiranye na gisupusupu ubu ngubu mu Rwanda ukora ibitangaza hariya ariko mu byukuri yari afite mu Rwanda icyo gihe cye ubu Yozefu Bizuru yari ikirangirire mu Rwanda ahimba indirimbo najya umba urugero yanditse indirimbo yitwa ngo uko baje uko bazungu bavuye i Burayi bakaza mu Rwanda umwaduko w'abazungu mu Rwanda Kagame na ubwe yanditse igitabo yanditse article ndende ibivuga ariko akenshi yahereye kuri iyo sogokuru yavuze kandi batarigeze ijya mu mashuri iyo yumvise urumirwa biriya bita ngo government na leta yigeze kwerekana ukuntu leta y'u Rwanda ibiyewe n'ababiri aribo bagutambura amatare noneho i Bugande uhayungura akaba yitwa government government mu cyongereza noneho yerekana ukuntu government ni kwa biga mu kinyarwanda government y'u Bugande arimo ku Rwanda na muramatere uri mu Rwanda bagahiga urabura ni igitangaza abishyiraho abantu barumirwa yatangira gucura abantu bose bagahagara noneho rero abatabizi najya mbasubiriremo uwo mugabo umuntu witwa umwami Rudahigwa ubwe yajyaga aheza imodoka ye akaza kumureba yatuye za Rundu hafi Rwamagana imodoka ya Rudahigwa yazaga kumureba mu rugo ikamujyana Nyanza agiye gucurangira abategetsi bose n'umwami ku giti ku buryo yarazwi cyane bamugoreraga ibintu noneho rero mpamvu muvuze cyane kugira ngo babire ukuntu yari yabonanye na Kagame ko Kagame uzi ko bari bamwohereje kujya kwiga iby'ubwiru n'amateka y'u Rwanda noneho Kagame barabonana ku buryo Kagame ubwe nabubwiye ibyerekeye umwaduko w'abazungu yamuciyeho akabishyira mu mateka aza no kumwandikaho article yise ngo A rencontre des troubadours au Rwanda muri 1949 ajya umwandikaho icyo gitabo amanikaho article pardon amanikaho article ku buryo yari yamufashe nk'icyitegererezo kugira ngo bakore bateze imbere umuco w'u Rwanda akamuheraho urumva rero ko aze kumenya ko ngo abonye umwuzukuru wa Bizuru yamushimije ku buryo ndibuka twigeze guhurira i Butare twatumiwe na nyakwigendera Felicien Muvara niwe wari mbese niwe Kagame yashakaga gutegura ngo azamusimbure ajye yigisha by'amateka y'u Rwanda kuko niwe yayize iruhande ushobora kumwibuka wenda icyo gihe ndibuka twahuriye muri iyo sabukuru ya Muvara Kagame abantu bose barabahagarika ati du ati ngo abantu bati ndabereka uyu muntu ati umwuzukuru wa Bizuru mumurebe mwirebe ndabyibuka rwose kwari Butare kwa Muvara icyo gihe Muvara avuga ati ah ibyo ndabizi ati Muvara kiye kugiye tubifutiye birakomeye sinakubwira bose nibwo njya nimero mbabarira gatoya rwose kuko ayo mateka afite amatsiko ndagira ngo ubaze kuko wavuze ko yajyaga atumirwa i Bwami akajya gukesha igitaramo yatumirwaga nk'umuntu ukomoka mu bwoko bw'Abahutu cyangwa mu bwoko bw'Abatutsi uravuga Bizuru ye ndavuga Bizuru Yozefu Bizuru sogokuru ni umuntu w'Umugesera niba ushaka no kumenya n'ubwoko bwe niyo mpamvu n'umwitabo namuvuzemo nterekana ko abagesera bagiye bakomera mu Rwanda undi Mugesera batazi wenda cyangwa badakunda kwibuka witwa Aloyizi Bigira umwami Musenyeri nawe dufitanye amateka maremare akiri ikigufi yantumye ngo uzaze tuganire kuko twari twaganiriye gitoya nciye kigufi aravuga ati ntibihagije anyoreza ibaruwa ndende nuko ndayisize mu Rwanda ubu ntabwo namenye ari nziza cyane ishimira ati wa mwana we w'umunyagisaka kavukire kuko tuvuka kavukire irundu ni hafi y'igisaka mu gisaka ni hari kapitali y'igisaka burya ari za rundu na ruhira nuko abantu bamwe batabyibuka ati uzaze tuganire nkubwire n'ibindi batababwira tutangiye guhana gahunda na wari ari tabaruka Bigira umwami byambabuje cyane nagaciye ariko aho gahurira nuko ushaka kuvuga yuko nabigira umwami nambonye umutwa n'umugesera byo nacyo ni ikindi kibazo cyiza bashobora kugarukaho kandi ishobora kugira ingaruka ku mateka y'u Rwanda hari umugabo witwa Jos Gansmans niwe indirimbo bazifashe nagiye muri televiziyo ampa na
na kasete izihuzo ndirimbo z'uwo mugabo ntabwo mu Rwanda bazizi cyanangaje nuko yarafite umwanya muri muze ibutare ikiri muri NRS mu yanzu ndangamuco y'u Rwanda ikiri muri NRS itegekwa na Rugamba Cyprien bayijyanye ku Kabutare amafoto ye n'ibyo bamugagaho babivano byantangaje babajije abanyarwanda burya dufite ikibazo ngo nabyo iki kibazo igitabo cyabibaza cy'ukuntu abantu bibagirwa amateka yacu bakagenda bayasiba batanabanje kureba uko ibintu bimeze ari indege nkwereke ko umugabo nubwo ngo batamuzi nk'ureba Salus Populi yaba Masabo na ba Marumba baririmba harabo bigeze kuririmba ngo baje barya intobo bazita bagira ngo ni intobo iyo ndirimbo rero ndirimbo ya sokukuru barimo gufata bataza amagambo yayo uzareba umwe dukobaza mu Rwanda ibyo byose birimo nzabyerekana wenda ku buryo bugaragara nyuma nitonze waba ufite uravuga amakaseti waba ufite ikintu cy'amajwi waba warasigara mike ndagifite cyane kuko nakubwiye ko Jose Gasmans wamufasha amajwi na ba Make Make wamufasha amajwi Gasmans yari yampaye ngiye interview ndayafite hanyuma ikintu cyiza ashobora kongeraho nuko na data umbyara witwaga Geri Ngora Bazirasa ni ukuvuga ko yari se wabo nawe izo ndirimbo yazifashe mu mutwe araziririmba noneho nawe mufata abari ku giti cye tujya imbere rero kuko turaza kwinjira mu mwanya w'igitabo ariko wari utari wasubiza cya kibazo cy'ukuntu uburyo bw'umwihariko uziranye na Musenyeri Kagame warukirikiyemo wenda reka uri umuntu utumye ubirangize umwihariko ni ukuvuga ko icyo gihe akitwigisha twavuganye byinshi hari byinshi nshobora kuzamuvugaho twitonze kandi njya mbiganira n'abantu ni uko tugiye kurangiza amasomo ya lisansi icyo gihe bitaga lisansi imibare kwa master maitrise twagomba kugira umuntu uyobora mu kwandika igitabo cya memoir ngifite hano nyine ndakukibereka nabwiye Kagame ngo anyobore ahita abyemera arabyemera ko anyobora ariko kubera ko ntagiye yari afite cyinshi yafatanyaga n'umuntu witwa Nsengimana Joseph nawe yari umwarimu muri universite ariko we asa n'umwungirije noneho rero Kagame arabyemera tuvugana uko tugomba kubikora byose dushyira gahunda y'igitabo hanyuma nyaraza kwipfira rwose ni 81 igitabo tutarakirangiza rero nakimutuye nyitanga nyakinama aho ngaho kugisobanura no kuki bora defense uko bisanzwe ariko urumva nyine ko wenda bamitamo ngo kwigisha icyo nabyo byagize najya ngo icyo ni igitabo ngifite hano imbere rwande rwanjye nerekanye niba abantu bakibona barakibona rwose kiragaragara literature rwandaise bilan problème et perspective par François Xavier Munyarugero et moi qui n'en tout pas au Kenivin kiragaragara rwose muri umwe magazine rwanda na kabiri nguko yenda wa twaba tu kuko turaza kwinjira mu kiganiro nyirizina reka Madame Mukamugema udukurikiye nawe mubaze mugenere ikibazo cyihariye mbere yo guhitamo umunyarugerero François Xavier kugira ngo azakomeze amateka ya papa wawe ukubyara Dominique Mbonyumutwa Madame Mukamugema nashaka kukubaza ni iyihe mpamvu ubana Dominique Mbonyumutwa yari yarabyaye ari wowe ushingwa ayo mateka ukabikurikirana kugeza uyu munsi ugiye kuvuga ku gitabo cya muri ayo mateka niyihe mpamvu Madame Mukamugema reka mbivuge mu magambo make kugira ngo nzagaruke mu magambo avunaguye njya kujyana papa mu bitaro nuko yari muganga Senkima yari yashatse kumujyana ariko aranga aramubwira ati genda naniwe ntabwo nshaka kujya kwa muganga kandi abana banjye bose murabona nta n'umwe ubizi ati sinshaka kujya sinshaka ko munjyana rero ni mundekera aha ngaha rwose ndananiwe mu minsi itatu wenda bizaba byarangiye noneho avuze atyo Senkima atelefona Kigali
sinza hari mu bategetsi ababwira ko mbonye umutwe yanze kuza ku kwa muganga kandi ko yumva ngo ananiwe ariko akangwa akaba yavuze n'abana abo bana wenda mubabwiye baza akemera akagenda ubwo rero baradushakisha twari dutuye Kigali turi babiri numva umuntu aranterefonye nuko ntaribuka neza uwari we ari bamvuga ngo papa wanyu ararwaye cyane ngo ari ngo kandi ngo yanze kujya kwa muganga ngo none ngo nimukuru ko mushoye kose ngo mujye kumuzana ngo aze mu mwemeza aze kwa muganga ubwo narindi mu mugi nari naje twahitaga mu mugi kuri twa dutuyindera naje ubwo mita rwose nkati imodoka noneho ingana igitarama rero ngezeyo rero koko sanga yahakaniye senkima noneho ndamubaza nti se papa kuki rwose wanga kujya kwa muganga arambwira ati ndumva rwose naniwe noneho atangira kunganiriza ibintu tuntu n'utundi ariko icyo gihe arangiza amagambo ye yaravuze ati twakoze revolution iratungana none ntabwo twabonye igihe cyo kuyandika maze mwebwe muzayandike kandi muzagire vuba kubera ko hari igihe batazana bakundira kubivuga mbifata nk'ibindi byose yambwiraga ariko ndamubwira nti rwose igira vuba ni dore baravuga ngo wanze kujya kwa muganga barabona ko udaha agaciro abaganga ntihanyuma nkujyane nti rwose nibamara kugupima mu minsi ibiri itatu nzakugarura ngo naratekereje noneho arambwira ati ubwo ari wowe ubimbwiye reka ati ndabizi uzabikora ati reka tugende nuko ubwo turahambira na mama turagenda ajya mu bitaro ntiyongeye kugaruka bamujyanye kumuvuza i Burayi agwaye i Burayi nyine urumva ko ni nk'ayo magambo ya nyuma twavuganye rwose icyo kintu cyangiyemo ku buryo nabonye n'iyi nyito ya Munyarugerero sinzi niba ari ubwo Bugesera upfana na Mbonyumutwa wamwandikiye ibintu kandi bimusobanura president du Rwanda en révolution yabaye president w'u Rwanda amuba ko ku Rwanda rutarahabwa donc rukiri muri révolution rukishakisha bashaka ku ruhende independence ariko rwitegura kuzabona independence nibyo rero kuko jewe kuvugisha ukuri burya nibyo iyi nyito abanyarwanda nibayitore bo kongera gushaka ingoma ya Mbonyumutwa be kongera gushaka ibendera nako ibendera ryo ryari rihari nta ngoma ya Mbonyumutwa abaye kuko le president du Rwanda en révolution révolution irangiye ibyo bashakaga guhindura birangiye zari le 26 octobre mu minsi itatu cyangwa inigi iri hafi kuza nibwo rero nawe yatanze harya bavuga gutanga ihoho yatanze ibihoho koko noneho hakomeza rero Kayibanda wowe wari waratangiye ashaka iyo mpinduka y'ubutegetsi muzi ko Mbonyumutwa yari yarabanje no kujya gutegekana na babandi abere kuko umuntu ategeka abantu nkuko nawe abashaka gutegekwa nibi rero nibyo wamuvugiye urumva ko iyo revolution niyo yari mubabaje ko atanditse ntabwo yarababajwe nuko iwo munsi ntiyarababajwe nuko atabwiye karari iki n'iki cyangwa se yuko ashaka kumenyesha uko yashyize abana be mu mashuri cyangwa uko yatugaburiraga oya twakoze revolution iratungana ubwo rero naravuze nti
amaze kwitaba imana ikintu nakora ni ukumukorera icyo kintu atakuze akiriho kandi n'igihe akibwiye n'igihe wamujyanye kwa muganga reka rero fatanye n'abandi tubikore ubwo rero niyo mpamvu navuze nti ntabwo ari kandi nta nubwo nzi kwandika naba mbabeshye ntabwo nzi kwandika donc noneho sinari nzi kwandika kandi byari bintunguye igituma byari binantunguye ni ukubera ya ntambara yari imaze gutera noneho ndavuga nti ngomba kujya gushaka umuntu historien uzandika comme historien ese ce que je trouve muri iki gitabo cya Munyarugerero arabizi twahuye n'abantu benshi arabizi harimo amakuru atarangiye akavuga ati navuganye na kanaka yaraduhaye amapaje atatu muri icyo gitabo cya mbere ariko ibyo yashyize maha ni bireba rubanda nibwira rubanda nkuko yabivuze ati mwana wa rubanda waba umuhutu waba umututsi mwana w'umunyarwanda haguruka ufatanye n'abandi mwubaka igihugu cyanyu aho rero naho byavuye rero ubu ngubu iyo mbitekerejeho kuko urabona ko abantu twiyungura umbajije ndamubwira nti nimbonye umutwa w'imbarutso y'iki gitabo kubera ko yivugiye atyo ati revolution cyakubwira nagiye mu mahamba nagiye ku maradiyo yose nagiye nshaka kubivuga neza nkaza kuvuga n'ukuntu ari umugesera ari umuzirankende ko ibyo by'abatutsi atari byo yaturereragamo n'iby'abahutu ko yaturereraga mu kintu cyo kuvuga ngo haguruka ukore icyo ushoboye ufashe abandi ugeze abandi ku kintu wenda bashakaga kugeraho ariko wowe muri icyo gihe ukaba ari wowe ufite iyo mpano ntabwo ari ukuruta abandi ntabwo ari uko urushije kanaka wundi ikindi iyo mpano yo muri icyo gihe ni wowe irebwa niyo mpamvu rero rwose musubize nimbonye umutwa Dominico wivugiye niwe nyiri iki gitabo ntabwo ari njye ntabambabeshye mbabwiye ngo ni njyewe ngo washatse kwandika iki gitabo no nakurikije ku cyifuzo cye nkuko igitabo cyifujwe na mbonye umutwa yandikwa na Munyarugerero Karara yabaye trade union hagati ya mbonye umutwa na Munyarugerero ndumva nibyo byoroshye mvuga gutyo urakoze madamu Kamuzima kuri ibyo bisobanuro byiza cyane kuko ubu noneho birumvikana aho nari navuze nti kubera iki ari we umwana we wabikoze iyo mpamvu irumvikanye hanyuma kuri igitabo cyanditswe birumvikanye ko atari wowe wagiye gushaka kucyandika ni ubushake bwa mbonye umutwa Dominico ubwe tukaba rero noneho twigiye kwinjira rwose bwite muri iki kiganiro tureba umwanditsi birumvikana ko ibyo tugiye kuva muri iki kiganiro ntabwo tugaruka ku byanditse mu gitabo imbere kuko byaba biruhije igitabo niyo gisohoka tugira ngo ahubwo turebe ukuntu iki gitabo cyasohotse birumvikana none ko iki gitabo kingana gutya gifite amapaje arenga 160 cyafashe igihe kinini kugira ngo umwanditsi wacyo Dr. Munyarugerero François Xavier abigireho ariko mbere yo kugera kuko byagenze nagira ngo mbaze ikibazo cya mbere kubera iki Dr. Munyarugerero wahisemo kucyandika mu rurimi rw'igifaransa icyo ni ikibazo cya mbere kandi kubera iki wahisemo umutwe ugira uti Dominique Mbonye Umutwa président du Rwanda à révolution ndetse président ukabyandikiza akanyuguti gatoya uyu mutwe wawuhindute mu kinyarwanda impamvu zatumye ubitekereza gutyo ubwo nizo dukeneye hanyuma yenda tutari twava kuri iyo ngingo wadusobanurira icyatumye ugisohora muri cyangwa se gisohorwa
munzu yitwa La Rumatin yo mu Fransa ukagira ikintu bivugaho ibibazo n'ibiyigana munyarwanda wakoze rwose ngiye kugerageza gusubiza mu magambo avunaguye nagira ngo nibuze akantu gato mukamuge mu byo tubwiye mu kanya nabishimye cyane rwose ariko rero icyo ngomba kuvuga nuko arasa n'ubicisha bugufi ariko mubwira mu by'ukuri abimenye ko yatagira umuhate muri ibi bintu mbe yagushoboka burya kugira ngo abantu babiri bahure ampuze na mbonye umutwa tutagize tunamenyana mbere nuko afite nawe afite ukuntu yabyumvise afite ukuntu byamugiyemo n'ukuntu yabigizemo umurava ukomeye kandi nagusobanuye rugitangira ko tugitangira ko twazengurutse igitarama yose na Kigali dushaka abantu hirya no hino ahabona nyina mbonye umutwa ntabwo rwose afite mu ruhare ruto ahubwo amenye ko uruhare rwe ari igitangaza kandi umuhate yerekanye n'umurava umuranga bifite umwanya ukomeye reka n'usubize ibibazo byawe ikibazo cy'ururimi kiroroshye kuko igitabo cya mbere nabasigiye mu Rwanda muri 90 mbere y'uko intambara itangira yo muri y'ukwakira 90 igitabo cyari cyararangiye n'iyo ngo bisubiremo niyo mpamvu n'ubu ngubu mufite umuntu kizanyu ni igitabo nakoze uko nshoboye nirinda gusoma nirinda gukoresha muri icyo gitabo ibintu byanditswe nyuma y'ukwakira 90 kuko nzi ko abantu bose baje bisuka mu Rwanda nk'igihugu kwa kundi nk'igwe nta itari iteri hembe abantu bose baraza bisuka mu Rwanda bigira ibanyira ndabizi nyandakuzi baba abanyamateka bandika ibintu bimwe mu bisomye ukumva ugiye kwikubita hasi uti ibi ni ibiki navuze nti ngiye gufata ibyo bambona nkira basuberangeyo bamugende nyandi bose twiganiriye ba Rugamba Cypriane ntabwo bamuvuga Rugamba Cypriane umuntu ruhashya Epimark Colonel ruhashya Epimark w'umutsobe w'umuofisiye mu ba mbere b'u Rwanda ngo umutwa yafashe agashya mu gisirikare abo bose twaraganiriye mbere y'uko intambara ya 90 itangira nifite ibintu bambwiye nibyo nasubiye muri vuba nti aho kugira ngo uvuge ibintu byaje nyuma birimo izindi mpamvu za politiki reka mvuge ibintu umuntu umunyamateka w'umwuga mvuge ibintu uko nabyumvise ntawe mbeshyira kandi wa mugani aho niho nashimiye Mukamugema cyane ntatatira ibyo mbonye umutwe yifuza ibyo jambo akubwiye ko babivuganye ntabwo ari imbiza bivuze bimenye abitubwiye ngiye kuranditse nkurikije uwo murongo ntarinze ko wari uriho kuko intego ya mbonye umutwe nagira ngo nyibutse wenda ku bari batayizi yabwiye aba nibyo shingiro mbonye umutwe imfura ye yavuze bagiye kumusiga kuri stade igitarama avuga ati yatubwiye ko intego y'ubuzima ari gukora utikoresheje nta uryarya kandi ugamije amajyambere ibi ni ibintu rero wagira ngo yamugiraga ibintu uko nangiye ndabikunda gukora utikoresheje iyo ukora akazi uragakora ukagira ku ndunduro nta uryarya si ngombwa kwirirwa uca hirya no hino ubeshya bishya ntacyo bimaze ukagamiza iki ukagamiza kugira ngo abantu batere imbere byawe nakubwiye bya civilization nize ugasanga turahuje kandi burya imfura zihura zitabisezeranye nuko rero icyo rero niyo mpamvu ari igitabo cyanditswe mu Kinyarwanda ibyo bitabo bine Mukamugema yahaye abantu wenda azaba ari bo wenda ashobora kubabwira niba bakiriho bakaba babyerekana kiri mu Kinyarwanda rwose hanyuma ubu kiri mu Gifaransa kubera ko ndi mu Bufaransa niho ndi niho ntuye kandi kujya kwandika igitabo mu Rwanda ukagisohora mu Rwanda mu macapiro yaho sinzi niba byoroshye ubungubu sinzi niba ubungubu mu Rwanda umuntu ashobora guhaguruka rero ngo avuge n'izina rya Mbonye Umutwe Dominico tuzi neza ko naho yari ahambye bahahinduye bahubatse amazu mashya bagatabura umurambo we ni ikibazo mbajije nitonze impamvu batumva ko ibyo bintu ari amahano kumva rero ngo uvuze izina rya Dominico Mbonye Umutwe hano wango bamwe ari rukangura amenye ibyo ni ibiki umwice Mbonye Umutwe yishe nge 90 ko 96 ko yarapfuye bati 59 Mukamugema yavuze mu kanya nanjye ndabisubiramo ukurikije ukuntu ari we wahohotewe akirwanaho abaturage bakaza bamukurikiye baje kumufasha kugira ngo gashagaza na bene wabo
na nagatsiko ka ka Pascal Karekezi batamuhitana uyu muhirwa nyo sinabyabizira kitwa bashaka ko abantu ugukubisa wa mugari ugukubisa urushyi kwita mari y'uburyo amara n'umuso ndetse n'umutoboza gatwara iki ni kindi kibazo kinduvumva atari byo nuko rero niyo mpamvu urugo rurimi ikinyarwanda barukomeye cyane kandi narukoresheje ikibazo hano mu Faransa nuko kwani byitabo mu kinyarwanda birashoboka ariko sinzi niba wabona abantu cyane cyane urugiro kuko dukomeho cyane urugiro rwacu ya mu bihugu ugasanga ikinyarwanda uracyumva ariko kugisoma sinzi niba byamuhorohera bavuga nti reka narikitaho mu gifaransa bacyumve cyumvikane n'amahanga yumbyo tuvuga gushyira mu kinyarwanda yewe mbonye abantu bagishaka mu kinyarwanda rwose ariko tayi n'ibyo kubeshya abanyarwanda bavuga ati duhita mu kinyarwanda duhita mu kinyarwanda cyamara kuboneka ukabura n'umugigo cyangwa gisoko nakwiha gahunda w'ikinyarwanda nacyo ndakizigana cyanditsemo kuva kera nacyandikamo kuva nakwiga iki gitabo nakibaha mu kinyarwanda byihutirwa cyane ntabwo biruje ariko kirahari abatazi nkuko kera mu Rwanda cy'amateka igitangira nkatamenya gusoma abana basomeraga basi na basekuru ibiri mu kinyamateka bakamenya inkuru n'ibiba mu n'amakuru mu gihugu ubu uzi igifaransa ahuye n'umuntu utazi namba igifaransa akabona kiriya gitabo yamusobanurira mu magambo ye ibirimo icyo nishima cyane nagiye nsubiza abantu kuri Facebook ariko babimbajije ariko mwitone mubanze mugire ubumenyi ubumenyi bugaragare n'umwe kugaragara byo gusemura nta ngorane mbese ko tuvugana n'abashinwa tukavugana n'abahinde tukavugana n'abarusi tuzi ikirusi twese tuzi igishinwa ariko iyo ubumenyi buhari ushobora kubushyira mu rurimi ushaka mu kinyarwanda gatugura kuko isoko icyo bita isoko ntabwo rero kuvuga iby'amafaranga kuko iby'amafaranga ni ikindi kibazo yavuga abantu basoma ikinyarwanda abantu bashobora kwitabira igitabo isoko mu kinyarwanda ababyanditse barabizi bashobora kunyunganira ibitabo birandikwa wajya kuno ukabona ngo ariko ibintu ko batahitubwira kandi birahari nta abanyarwanda ntidusoma hari umuntu ugize kuvuga ati abirabura niyo ndwara barwaye ngarukiye kuri za civilisation navugaga ati iyo ushaka guhisha umwirabura ibangurishyira mu gitabo atuko ntazapfa kibumbuye ngo asome yumve ubwo rero ngewe ndagira ngo nshaka guca agahigo nshyize mu gifaransa kirahari gishobora kujya mu cyongereza mu kidage mu gishinwa mu gitaliyani nta ngorane no mu kinyarwanda nyine ariko aho ngaho ngewe isoko niba rihari bambwire ibi byose ndabihagarika nibahe mu kinyarwanda rwose ibyo ndabyiyemeje nihagira abantu bavuga ati munyarugero akabitukanga bazambona nzaki kandi muri aya magambo ko cyanditse nzakibaho mu kinyarwanda rwose kandi kinoze barebe ariko bagisoma abanyarwanda muhaguke musome muhuguke musome kandi mwandike ibyo mubona kuko nimutabyandika ntabwo uzabimenya kandi abantu batafite amateka yaho birarangira nimugire ngo rero ni ugusuzugura ikinyarwanda dushyiraho nibarwa ibarwa ishyirahamwe ry'abanditsi b'u Rwanda mvuga ko mu kinyarwanda twagira ngo abantu bandike mu kinyarwanda cyane bakitoze ubaza muri make nshubije bimwe mu bibazo byawe cyangwa mu bibazo wibazaga kuri urwo rwego warasubije nawe usibye ku byerekeye umutwe kubera icyo wahise muri ya mutwe umutwe mpamvu ntabitinzeho nuko mukamugema yabisobanuye neza cyane nyir'ubwite arabyishimiye gisinde nongeye nsubire mu magambo yo kwangwa ari hasubiwemo tekeza ko ngira ya rumata gukora rumata icyo mbakundira ni abantu wandika igitabo mukorana ntabwo ubaha ibintu ngo babifate uko biri cyangwa ngo bakubwire ngo turakwandikira none muravugana nabahaye inyito nange sinzi ukuntu yajemo nimeze nka inspiration ho gafa inspiration ni ikintu gikomeye cyane kugisobanura niho kuvugirwamo si iby'imyuka ni iki ariko hari ubwo wicara ahantu ushaka izina ushaka inyito kuko icya mbere tucyandika mu Rwanda cyo muri 1899 twari twakise gusa Dominico Mbonye Umutwa udukubo igihumbi kimwe magana cyenda 2021 igihumbi kimwe magana cyenda 1905 turekeraho ntibyari bihagije ariko icyo gihe mu Rwanda bashaka kumvikana kuko tumwite se ntangarugero tumwite se ko ari perezida wa mbere mu Rwanda itanye kuvuga ngo perezida w'u Rwanda abanyarwanda benshi bafata n'udushoka n'udukoni bati perezida w'u Rwanda wa mbere ni Kayibanda ntawe ihakana Kayibanda ni perezida wa mbere repubulika ibona ubwigenge ibyo ni byo rwose
ariko mbonye utwaye president wa mugari mu gihe cy'amahina aho rukomeye muri revolution igitabo cyabivuga ishobora kubivuga abantu bose bari banze kuba president mu byukuri bari banze kwiyamamaza uretse cyane cyane umuntu ugitera yo ashaka kuba president ariko nawe ashaka kuba umwami w'abahutu mbonye umutwe yavuze ati ndabyemeye niba bamakuza rwose babyanze ati ndabyemeye muzandere niba nyoko cyari kwitanga kwitangira Rwanda kubera ko yabimenyereye yamaze igihe bamukubise azira ko ngo yagiye guteka amahembe mu ndiza agakora ibitangaza byabiranye mbere bati umuntu ari mu biki bavuga ati ibyo nabimenyereye abaturage nibatabaha urugero rw'ubutegetsi bushya bubabereye bujya mu guteza imbere ibyo babuze ntibizashoboka Kayibanda na Gitera n'abamunyangaje n'abakimana bahandikaga ibitabo rwose bahandikaga ibitabo bahandikaga za article nyinshi cyane nziza cyane bavuga akarengane ka rubanda Kayibanda ati si ugucuha cye gusa muzice n'umuco wabwo atari ukuvuga ngo nukwica pratique muzice na mentalite ni ukuvuga ikibitera bakabivuga ariko ngo umutwe yagiye kuri terrain mbere akereka abaturage dore uko abantu babaho dore uko bigenda niba muri mu nkike zo kwakanaga muveyo mujye mufate ubutaka namwe mwiharike mukora akazi kanyu mwiteze imbere mwe gukomeza gutinya kurya amagi ngo amagi n'abazungu mwe gukomeza gushyira umutware amakoloni iki byose ngo batabakubita inkoni nimba udakunkorera mbahembe amafaranga nkurikije uko imishahara igenwe abo ngo bambere bagiye kumukorera bamwasiriza inkwi bagiye kugenda ati muze mbahembe batereka da ati utware akata atereka abahembe ati mbese buriya ni ibintu harimo ingero nyinshi mu kiriya gitabo iyo bisomye hari abantu bagisomye kandi rwose nababwira mu gisome mutancira kandi utega mu ngo icyo mubitekereza uravuga ati mu bitabo byanyu ngo nakagize usoma harimo ukuri kandi kwigisha kuba aho yari intambwe tuzageraho kuko turateganya kuzagutumira kugira ngo tuzaganire ku bintu byagiye bivugwa byandikwa muri iki gitabo ariko noneho ndagira ngo tugaruke kuri urakoze kudusobanuriye inyito y'icyo gitabo ihuje n'ibyo madamu Kamugema atubwiye kuko ni icyifuzo kandi bitandukanye n'uko baba kwandika ngo Dominiko Mbonye Mutwa ugashyira mu dukubo umwaka avukiyemo n'igihe yatanze ibyo nta kintu byari bivuze kariya kantu ka president du Rwanda à révolution et tout le corps du tatou pour la première chaîne pour la cause de tout ce qui se va nous dire mais dire en gros de quand on se dit qu'il va nous imaginer un président ali pe et de quand vous êtes génial et quand vous êtes génial tu as vu le gros sau n'a été pe ni n'y goûte mourou la révolution la air n'y goûte mourou là le matin il va y venir va voir tu vois il dit où vous êtes chez moi mais il y a mon nom na n'igihugu niyo nyina jya muri majesikuri wacu niko bigenda uzitondure mu nyito zose nibo babivanye naho ubundi birumvikana kuko biriya bintu nabyo ni umuco tugomba kumenyera nanika pe ndende wa nkuru wanika pe ntoya nta kibivuze icyangombwa ni icyo uvuze urakoze cyane ndavuga nti umuntu akurikije uko iki gitabo cyanditse wumva ko urugendo usa nk'ubanye umuntu avuka kugeza atabarutse n'ubuzima bwa nyakubahwa Dominiko Mbonye Mutwa hanyuma uku kuntu wabyanditse wowe ese ni ko usanzwe wandika mu bitabo ukunda kwandika yenda ahangaha nuko ari ku buryo bw'umwihariko biravuga ubuzima bw'umuntu cyangwa se ubuzima bwa Mbonye Mutwa hari ikintu byabigutegetse ubuzima bwa Mbonye Mutwa bwagutegetse kucyandika kuri aho cyanditse nicyo kibazo mu by'ukuri nyamukuru ndagusubiza bitangoye cyane kuko hari njye nize no kwandika by'ibiti inkuru ndende kwandika amakinamico nayo bafitemo nabigerageje ariko nkubwire kwandika kuri Mbonye Mutwa biroroshye niko navuga wenda muravuga ngo ndakabya oya ku Mbonye Mutwa ubwe ni nk'aho bita personnage de roman baba ndibo ni umuntu w'ikitegererezo umuntu ushobora guhera aho kuvuga uyu muntu umwana w'ubaye imfubyi afite imyaka 8 akaba akagenda bakamugira
umucakara w'inyuma y'inkajya kwirirwa aherekeje abana mu kafata ibintu simshaka nta handi abivanye uretse kumva ko umutima nawe ngo TV ntabwo aribyo ndabona bari aturungana urwanjye ariho bariga baratera imbere kandi ngiye mu gihuru nkumva ibyo biga ndumva nanjye mbyumva kugiye batareka niga ati kandi basohoka ugasanga baragaragara niho mpamvu navuze uyu muntu imibereho ye yaha abanyarwanda benshi urugero kubera ko ndi nk'ubu ngubu u Rwanda rugeze ubu ngubu 2021 ariko re nk'abantu ujya kubona ukabona baratinya kugaragara ngo niba uzi ko mu Rwanda harimo ingeri nyinshi bakabita abahanya bakabita iki uwo muntu iyo batangiye kumwita umuhanya kugira ngo umuntu uri mu rwego rw'umuhanya udafite umworo utagira inkuta agira uwo muntu azaza muti ave mu rwego cyo twakwita ubuhanya azagira mu bantu bagaragara ubwabyo ni personnage de roman ni personnage noneho byakwita uko avuye muri ubwo buhanya niko nabyita akaba umukuru w'igihugu kandi akabiba mu gihe rukomeye uwo muntu se ni bangahe mu isi bakora ibintu nk'ibyo ni bangahe abandi ko bafata imbunda bakarasa uyu mutwa uretse kwazi ngo guhiga yafite imbunda y'iminwa ibiri byanatekereje mbimenye ariko yihigira umuhongo agahiga ibishuye n'iki mu binuza ariko nta muntu yigeze arasa n'imbunda ubwo ngo avuga ngo amwice ibyo ni ibyo abivuga bafite impamvu zacyo ariko ntabyo nabonye yirwanagaho bakarekeza mutera mu by'Imana nanahagiye nahiboneye madame nyakwigendera Sofia Nyirabuhake twari duhari na Mukamunyana kwa turi kumwe atwereka ayo mayira abiri iyo nyandika mba mbireba ukuntu baje babateraho bakabafata ngo bagiye gukina umupira ati ariko muri mu biki bakamufata bakamukubita aho hose ngo nyutwe yaba afite intoki ze abakubita ari abantu bageze hafi y'icumi hagati y'umunani n'icumi arabakubita arabasesa arabikwakana baragenda barahunga kandi bo bari baje bagambiriye kumwica ndetse niko byari bimeze uretse ko batari bafite ibikoresho wenda byo kumwica aho ikindi kibazo Karekezi yabyigambye ejo bundi aha kuri televiziyo mu Rwanda avuga ngo iyo bagira imbunda ngo bacishe bavaneho ibyo bihinza niba byivugiye n'akazi ke biramureba umuntu ufite imyaka 90 n'ingahe akaba akiri muri izo nzangano ibyo n'akazi ke mumenye ko mbonye umutwa njye mwita aho mitike leta moderne mu Rwanda ni ukuvuga ikitegererezo umuntu abantu bahiraho bakubaka ikintu kigaragara cyubaka u Rwanda kimbwira umuturage umuntu wa rubanda rugufi umwana wa rubanda niba wumva wiyumvamo mukamunye bavuga mu kanya wiyumvamo iyo mpano yo gukorera abantu no gushaka kubakorera genda haguruka kora akazi witinye gupfa se twese turapfa wese iyo umuntu avutse arapfa igihe kiragira agapfa kuba dukurikiye nagira ngo yenda bitaba acika Sofia Nyirabuhake ni umugore wa Dominiko Mbonyi Mutwa akaba mama wa Mukamugeni kubazasoma n'igitabo urakoze Dr. Munyarugerero nagira ngo yenda ahangaha tubaze Madamu Mukamugema ibyo Munyarugerero atubwiye ko umubyeyi wawe ukubyara yari icyitegererezo kivanye mu buhamya akigeza ku mwanya umukuru w'igihugu kandi umuntu bikomeye atabisemo ari kumva ko ari devoir tuvuge inshingano zikomeye igihugu kimuhaye uwo ni umubyeyi wakubyaye ese mu mibanire yawe Madamu Kamugema ibyo bintu wabibonagaho buri munsi cyangwa se ni ikintu yadukanye kubera ko kugira ngo ahinduke umurevolisiyoneri kugira ngo tukumve kumwigira Nge ntabwo ariko mbitekereza kuko iteka ryose nkunda guhera ku 1948 ariko namanuka ariko reka mperaho bamaze kuvuga ko Roni imaze gutegeka abazungu bakoronije ibihugu bya Afrika kujya kubitegura ngo bazabihe independence ku icyo kintu barakibagirwa ugasanga ariho n'abavuga ngo abanyarwanda barwaniye independence nta munyarwanda warwaniye independence l'histoire y'umunyarugerero araza kumbwira ahubwo Roni yasabye abakoronije gutanga independence mu kigiki niki igihe cya 1960
igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu n'igi kugeza mbese mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi bati mukore ku buryo ibihugu byanyu bizaba byageze kuri independence. Icyo gihe rero mbonye umutwa yarabyumvise yari umwarimu kandi munyarugerero yerekanye n'ukuntu n'ubundi icyo gihe cyose yari umunyamajyambere noneho aravuga ati igihe kirageze ngo tujye kurebaho decision zifatirwa urumva ko tugenda tukajya kuvu tukajya mu bwarimu ni byiza ariko tugomba kwagura noneho kujya kureba rero aho i decision ifatirwa kugira ngo tuzajye muri independence dans la dignité mugo mvuge ngo iki mu kinyarwanda ubwigenge mu bwisanzure ye ubwigenge mu bwisanzure bw'ubwiyubahe noneho atangira kwisanzura koko yiyogoshesha akaberesha inka karumumba ko niba ntabe mujye mumufata cyangwa ka Nelson Mandela ariko ngo kaberesha kari kagezweho ahagaragara dushokoje neza nyine turimbye none rero akiyogoshesheje ngo umupadiri wari diregiteri w'amashuri aramubwira ati yewe ibyo ngibyo byibereshi ntabwo mbishaka amubwira ati mbereshi simbishaka undi ati nanjye ntabwo ndi kamara mu mashuri aba bana nigishaga ngiye kubakorera rwose ngiye kubarebera y'ibintu bituruka nibwo rero yagendaga ajya kwiyakira akazi kuri teritwari kwa administrateri baragira amahirwe barakamuha kubera ko yavugaga igifaransa neza kandi yarigeze kwigisha abana b'ababirigi muri somuki muri mbonye umutwe yagiye agira ibintu byine byerekana ko ntuza ibintu byakuri kuri umuvite ibintu ukora bikugirira akamaro imbere yawe noneho barareba bumva aravuga igifaransa neza basanga nta kindi bamuhoye bamuha rero ako kazi rero nibwo nyine yatangiye kujya za nzandiko wa mugabo aririmba mu nanga avuga ukuntu yajyanye urwandiko kuri teritwari ahindura kondisiyo umuntu akaza bakareba ibarwaye bakamusubiza agataha ntagombe kurara rwanambi ibintu nk'ibyo byose buriya bazabisanga mu gitabo kandi no kuri site yanjye nagiye mbivuga ibyo munyarugero arabigeraho rero ya revolusiyo b'abazungu uko bigira imbere bashaka kuzasiga igihugu independence abatutsi bavuga bati n'umwami avuga ati ndashaka gukomeza kwibera umwami uganje mbese bidusiga bisiga badukuyeho abo twakoreraga ya Nyabutatu itera imbere naho bambonye umutwe wo bavuga bati iyo Nyabutatu itera imbere ariko mugomba kuyiha umwanya nayo igatera imbere mu bwenge ntimubuze umwana kujya mu ishuri ngo nuko mumukeneye mu buhake ibintu nk'ibyo byose mbese ubwo rero nibwo byageraga n'igihe abo bazungu bari bakeneye kwereka abantu uko bagomba gutegeka igihe yarabyumvaga uko babivuga nibwo yavuze rero ati umusozi mbereke uko bagomba gutegeka umusozi nibwo rero ibyo nabimenye mu gitabo cya Munyarugerero ko ngo baba baraba shefu Kayumba yemeye ko aza kuba sushefu we kandi koko nibyo
nari nzi ko bahamushyize ariko nanjye nkibaza ukuntu Kayumba yamuhaye inyarurembo ye none uro namenye yuko amfeti Kayumba a été d'accord yo guha uwo muntu ariko ubwo nuko yari yaramwumvise yari yaranamubonye atazaze gutegeka wanjye kandi ko yaragi afata inyarurembo ya Kayumba ntabwo yari ya nta wundi musushe bari warahategetse ahategeka rero nkuko Francois Munyarugerero yabibabwiye sinzi niba numvise ikibazo cyawe neza ariko ntabwo ari ibintu zamu yarabivukanye mbese urebye ko reka ngusetsa ubu ngo kera ngo kubera ko bari abakene ntibarya inyama ntibabona inyama niwe wari chef w'abana bahiga amafuku inyama bibonera akanyama akamenya nyine kushakisha akamenya kuba aho kujya kubihakirwa cyangwa se ngo uje ugashaka undi yabazi nka nawe bagikiringaniye nawe ariko wowe kugira umururumba kandi wirwanyeho urakoze rwose uragisubije kuko twumvise ko ari ibintu bye mu mutima we karemano atari ibintu yakoye kugira ngo yerekane urakoze cyane reka tugare ku mwanditsi igitabo Munyarugerero nagira ngo nguru uyu mwanya utugire uvunagura mbese ibice biranga icyo gitabo kuko uyu munsi twavuze ko ari ubu kumurika igitabo ariko dukeneye ko abantu banumva impamvu bakumva ibiri bikirimo noneho bagashyigikira nk'uko bihuza ibyifuza abanyarwanda tugashyigikira gusoma tukamenya amateka yacu atagorekwa ataza ngo yandikwe n'umuntu utarayabayemo kugira ngo rero uguhe uyu mwanya Dr. Munyarugerero utubwire wihuta ntabwo tuvugira ngo uratubwira buri paje ese iki gitabo cyubatse ku buhe buryo gifite yenda ibice bimeze gute mu magambo make nibyo tubisaba urakoze Senga rwose ibiganiro nkunda ko iyo mukamuye badusobanurira nk'icyo kibazo cy'amafuku rwose kiranye nahoze nsoma ukuntu Kagame yishongoye ku Batutsi barimo gusangira bacuranwa ingurube mu ndyohesha birayi nongeye kwisoma kugira ngo nibuke hano rwose Kagame araseka ati turye gitutsi icyo kintu cyanshakire ngo turiye ngo dutwarwe ku bicuranwa ku buryo bwacu duhindura ibyo akanagari gaciyemo reka rero ngarike ku gitabo igitabo ubwacyo gifite imitwe icyenda y'ingenzi harimo uwa mbere wanga kuvuga igihe cy'isoko aho navanye icyo cyose mbabwira kuko nta byavuye umutwe wanjye nabishatse muri abo bantu bose abantu twabonanye ibitabo nasomye by'ingenzi kuko ako byasohotse mbere ya 90 ndabisubiramo igitabo cyanditswe mbere y'intambara rwose ndabikoze ku bushake kugira ngo ntabivangira icya kabiri no kuvuga umutwa wa kabiri ni amavuko ye yambonye umutwa kwaturuka mu Gisaka ndahahera usobanura ko Gisaka kimeze icyo cyari cyo Gisaka burya cyagiraga no muri Tanzania no mu Bugande bambe navuga agari Gisaka cyagira Gisaka cyari mu ngoma zitwarwa n'abagesera bavaga mu Gisaka ndarandurwa bikajya no muri Tanzania zakaragwa n'ahandi hose nerekana ko ariho aturuka afiteyo umuzi ariko ko yavukiye Mwendo mu Kabagari igitaramo kitwa igitaramo icyo gihe ko birahinze umwungu ni muhanga hagati aho ndaprofesa mvuze ko nashyize no mu nyuma mu mpera z'igitabo amagambo imihurire y'amazina y'ubu n'amazina ya kera kugira ngo abantu badatakara iyo bavuze muhanga umuntu wari utageze ajya mu Rwanda ntabwo menye ko ari igitaramo bavuze ngoma ntabwo menye ko ari ikibungo ibintu nk'ibyo byose nabishyizemo uko bitaga abazungu byose nabishyizemo kugira ngo mpe abantu uburyo bwo kumva neza imihindukire y'inyito mu Rwanda bituma abantu bavanga ibintu nk'ubu byo ari reka nkomeze ariko mu cya mbere isoko y'ubuhamya abantu donc bambaye ibitekerezo umutwa wa kabiri ni amavuko ya mbonye umutwa wa gatatu nerekanye ukuntu imibyirikire imbere ya politiki ndetse hagati ya 2021 na 2051 uko yabayeho yigisha n'iki byose ari mbese
ateza imbere abantu hanyuma igice cya kane mwerekana arwanya ubuhake n'ubukolonize twabivuze twabicimo amarenga mukanya ukuntu yagiye gutegeka mahembe nyuma agakomeza akagena revolution mutarike nuko byagenze byose birimo nkuri ariko mbonye nkabisubiramo akaba icyitegererezo cy'imibereho y'abanyarwanda muri ibyo byose we nderekana umuntu ukuntu agenda atera imbere muri ibyo bibazo byose navuga ko abyivurugutamo ariko cyane cyane abiha inzira nziza igana gutera imbere impamvu ngiye bya civilisation ndabyemera ukuntu umuntu ava n'ibintu byari bibi bikaba byiza cyangwa bikanogera abenshi kuko rimwe na rimwe ugorora ibintu hari abaho bidashimisha babivanagamo inyungu ntibabikunda niyo mpamvu nyine ubona bamwe bamwikorera ngo ibintu ariko ibyo yakoze yabikoraga rwose yemye avuga ati ntabwo ushobora kwemera ko abantu ni urugero ushobora kwemera ko abantu bareka ibikingi bikaguma aho ngaho ngo bategereje ko inka izaza kuhacika ikarishamo mu gihe abantu bari mu nkike zabo batabasha no kuba mu nzu igaragara babuze aho baba ati abo bantu babahaye ibyo bikingi mukabaha bakabitura bakabibyaza umusaruro bakiyorora bakaba abantu bazima bamwe bamurezi bakajya mu nkiko akabatsinda ariko bamucasha kumuca intege ku buryo bushobotse bwose ubuhake n'ubukolonize rero mukamugihe babivuze neza cyane icyo kintu ndagira ngo nkagarukeho gatoya ubwo bukolonize wa mugani bamwe bavuga ngo u Rwanda ngo twarwaniye ngo independence ngo abandi bayishakaga hari ababigendaho cyane ugasanga babikabyamo umurego ariko se iyo independence batasabye 1988 nawe udahigwa yaciye ubuhake formellement ndavuga ku buryo nabyita byo mu nyandiko muri 1954 kuko mu Rwanda umwe ko atari ubuhake mu Rwanda n'ubwo gihari abantu umuco wo guhakura cyahari ugomba kongera ugacika ibyo nibyo ibyo nshobora kubibibwirira guhakwa guhakirizwa biracyari mu Rwanda biracyarimo abantu nyine bacinya inkoro bagira bati ni wa muco wagumyemo babivanyeho mu nyandiko ariko n'ubu biracyariho ibyo byose umutara bikoraga kubera ko kuva 1988 nk'uko mukamugema yabyibukije ONU ishyirahamwe mpuzamahanga ryari rimaze gufata umwanya w'itaga kera mu SDN Société des Nations imaze kuvaho kubera intambara ya kabiri y'isi bavuze bati mwababirigi mwabafaransa mwabongereza kuki mukomeza gukoloniza Afurika kandi abo bantu nyamara iyo mutabagira Hitler yarabakubye na zeru akabarya akabamara kuko abirabura bagiye gufasha abazungu iwabo bakagaruka batabogote ko abantu burya badukandagira iwacu ariko burya iwabo ntacyo baturusha iyo tutabarwanira barapfuye abanyarwanda benshi barwaniriye ababirigi bajya kurwana bajya gutsinsura abadage bari muri u Rwanda iki kintu bakibagirwa cyane u Rwanda rwa n'u Burundi byari kuri Tanganyika aho bari muri Congo bwagiye kuri Congo nyuma kubera ko ububirigi buri mu bantu batsinze itire batsinze abadage noneho nagahitirire yaje muri 1994 ariko intambara ya mbere y'isi abanyarwanda bari bakiri kuri Tanganyika noneho ababirigi baza kuba gusimbura abadage mu Rwanda niyo mpamvu uhita nyine abazungu burya umwe n'abandi abantu ko abazungu ari ijambo ryo kuzungura burya abazungu ni ababirigi abadage ni abadage nyine buryo kwita umuntu umudage muzungu burya nko kumutuka abadage bazunguye nuko rero kwita umudage muzungu no kuvuga ngo colonisateur bafa watsindwa agatsinda ngo ntabwo utagiye muri ibyo byose ibyo mukamugema yavuze avuga ukuntu ibyo byose byashingiraga ko ibyemezo byafashwe na ONU nibyo rwose nibyo abantu babyuririyeho noneho abantu tugiye kubona ubwigenge reka dusisibiranye tubufatire rimwe n'abandi bari bagihumye bahumeye burundu dukomeze ubutegetsi ni uko za UNAR na cyane cyane UNAR wabikozemo ifatanyije n'abandi bantu bavuga ati tubifate dusisibiranye tubikomeze iyo za parlement hutu ati parlement hutu ati wahutu zi ijambo hutu yari ifite ikibazo kuko ntibashaka ko n'abahutu bumvikana ijambo hutu n'ubwo bwo kubivuga ubona ukuntu basigaye bakwepa ngo abanyarwanda ngo ariko ngo abatutsi barashize hanyuma se uri mu biki iyo nyabuta tuvuga ni iyi nyabuta tusi abahutu batutsi n'abatwa reba rero ufashe umugozi wawe ko kera kuboha ikiziriko urabizi ugafata ikiziriko akagozi gatoya ikiguzi kinini n'urugozi rundi cyane
kwase icyo kizigo cyabo gikomeye cyazakomera gito inyabutatu itera imbere nibyo ariko itera imbere insigane nta kigenda niyo mpamvu byagomba guhinduka njye nuko mbibona bambonye utwo babyumvise igihe cyabo bakabivuga abandi bati ah bati tubateye utwatsi ibyo rero niyo ntambara bakoze iyo ni cyari igice cya cya kane cya gatanu noneho byose revolusiyo yarangiye ajya ku isonga y'ubutegetsi uko bumbe kuba perezida nuko abantu batabyibuka cyane abanje kuba icyo twakwita nk'umudepite igihe cy'ababirigi akaba ari wajya inama bavuga ati ibintu bihinduke aha na minisitiri w'ingabo iyo washyize ingabo z'u Rwanda bariya refar bariya ba Habyarimana nibo abasekarije n'abantu bake nibo wagiye kubashaka ngo babe abasirikare repubulika ya kabiri yagiyeho mu by'ukuri bajya muri repubulika navuga umuntu ashatse ko ari abana bambonye umutwe niwe wabagize abasirikare yashakaga abantu bashobora kurwanira igihugu icyo gihe kumusirikare ni ikindi kibazo hari abavuga ngo bishe Kayibanda bikabatera urunyanyo bagahagarara ariko mujye mubanza murebe ibintu uko byaba bimeze kuba umusirikare muri 61 ukaba ugasimbura ababirigi bakagenda ugasiga mu Rwanda nicyo bitaga inyenzi n'izisi inyenzi icyo gihe ni ikindi kibazo kuko byari abantu bahangaga kuba abasirikare babishakaga nabutse mu dutse nyarugero yashatse te colonel Ruhashya ibyo niba ushaka ko mbikubwira ku mugaragaro bambe ku mimbi se kamikubwira rwose Ruhashya ubwe niba bitubwiraga na Mukamugiye matubura ukuntu ambwe rwose ati bagomba nyine yashatse icyo gihe babashaka abasirikare babwiye abari ba minisitiri icyo gihe n'abategetsi bakomeye bati mushake abantu dushyireho ingabo kuko muri Congo bamaze gusubira iwabo bamaze kubona independance nta musirikare wo muri Congo uzaguma mu Rwanda kandi Congo nayo independance reka dushake abasirikare kuko u Rwanda nta basirikare rwagiraga ku Rwanda kubera ko u Rwanda rwari tutere ntabwo nubwo babivuga nabi ntabwo ari koloni u Rwanda ntabwo ari koloni buryo bwari buragijwe SDN nyuma buragizwa na ONU burya kubwita koloni ni ukuko tubigira ariko ntabwo twibeshya cyane kubera ko ababiringi bari bafite koloni yitwa Congo Congo ari koloni Congo mbirigi niko banayitaga Congo mbirigi Congo belge noneho babahaye u Rwanda n'u Burundi ubudage buvuyemo afete u Rwanda ubu nibukaba nk'akantu k'agakerekishwa bafashe bakomeka kuri Congo bakomeje gutinya nk'uko badiyaga muri Congo nuko loni yabarebaga igitsure ariko mu by'ukuri badutegeka nk'uko bategaga abakongomani ariko bakubahiriza amategeko yuko nta basirikare bagomba kuba mu Rwanda kubera ko u Rwanda ntabwo rwari koloni rwari ruragijwe komunote internationale yitwa SDN imbere ihinduka ONU nyuma ikintu gikomeye cyane ariko babiri bo baraje basisibiranye nabo nk'ibyo byose babitwarira rimwe bagati ibiri muri Congo mugerekeho mushyire mu Rwanda n'Uburundi byari biyenda ariko atari kimwe niho rero impamvu rero kugira ngo cyaba abasirikare byabanje babonye muri Congo babonye independence babonye ubwigenge ariko babona abakongomani babamereye nabi bavuga ati mujye gushyaho ingabo mu Rwanda mujyeho ingabo mu Rwanda nabo bazafatanya n'abakongomani batumare ababirigi buriya nabo bari bararyoye bavuga ati tugume mu Rwanda turugumemo burya ntawe uri ku bukoloni nawe urekura buraryoha ubutetsi buraryoha niyo mpamvu ubona bamwe bamugwaho buraryoha kubona ngo umutwaye murekuye niyo mpamvu umuntu agomba kumwuha ubutetsi buraryoha utubugumane ahandi batereka mbese afite intambara itangira hagati y'abazuzu y'ababirigi n'abatutsi mu by'ukuri cyane cyane ngo abategeka ba runari noneho urumva rero icyo gihe ababirigi batari ku bundi ufite bambonye utwo akayibana bagitera kuke bo tubona kandi bajijutse bazi ibintu wabafasha tukaba ariho wamugani n'ibyo ntabwo ari ukubeshya tukaba ariho natwe twishingikizaho tukareba ko tubyinjira nuko kugira ngo tubihe abo bantu barimo kudutera amabuye kandi twafatanyaga ejo bunda kuko icyo abantu bibagirwa nuko abo batutsi bateraga hejuru ababirigi bari inshuti zabo mu by'ukuri niba inshuti zabo mbese ni imikino ya politiki ishobora kumvikana ariko iyo bigiye mu moko y'iwacu bihinduka umwakuvuga usanga ni ikibazo gikomeye nuko rero Ruhashya na Habyarimana bo bose ni abana bagiraga abantu batukeneye abana b'abasore bafite amashagaga bajijutse bafite za humanite yangwa hafi aho ngaho bashobora kuza bakadufasha bakajya bakangwa ofisiye bakazayobora ingabo ababirigi bamara kugenda babiyokanga akabigisha no kubigisha bakagenda muri abo rero bafataga abantu bashoboye kwitanga
abambere batandatu barindwe bambere bavuye mu ruhenge no kugisenyi ikigari hava abagabo babiri umwe witwa Ruhage Pimark n'undi witwa ngo ndakungibagirwa cyane kuko we ntiyabaye rutuni niwe wenyine utabonye ubusirikare ariko bamugize shefu wa ransenyuma icyo gihe nyuma bagiye mu butegetsi hagati aho ngaho Ruhashya rero we ukuntu bamumutwa yamurobanuye yaraje nk'abandi bose yigagajya muri groupe scolaire Butare araza kuko yashaka kuba umusirikare yabivuze rwose ko yashaka kubera umusirikare kuva na kera nakundaga umusirikare atari ko bivuye Frere Directeur arambwira ati bambe Prefet Directeur arambwira ati nano ati wowe uri umututsi dore izi ngabo wajya guca ziyobowe cyane n'abahutu kandi zirashaka gufasha Parmehutu ati sinzi ukuntu bazakwemera ati genda wabwize ukuri niba gukundira wajyamo niba atagukundira ukora iki wiyigira amashuri yawe ukomeze ibi ngibi bya groupe scolaire umuyobozi nk'abandi bose Ruhashya ahageze bakoraga n'ibizami by'ubwenge by'ubumenyi busanzwe n'ibya gisirikare ariko hakaba n'icyo bitaga ngo test psychotechnique ni ukuvuga igenzura rishingiye ku myitwarire y'umuntu n'imyumvire yo kugira ngo arebe niba koko ibyo ntibi murimo roho igihe cyahajya yigeze mbonye umutwa amwakira amudu ati urinde ati ivuge ukuri mbese ati vuga ukuri ivuge atari ko undi yabati ndavugisha ukuri ati nitwa Ruhashya Pimark ati ati ukomoka ati iwacu ni ati ndi umutsobe w'umbogo ati uri umumbogo ndati ati si niba uri umumbogo ati wabuzi komusa ati wabuzi umutware Alexandre Kayumba cyo Kayumba ariwe wari wafashije mbonye umutwa kubona umusozi wa mahembe byose avuga ati ati Ruhashya ati kuba muzi gutati kandi ari data wacu ari mwene wacu uriko ati nibyo ndati abararikandagiye ko ntiyamubwira arakomeza mubaza nk'ibyo abaza abandi ariko kuba kaho niba umuntu azabwe na ari mwene wabo wa Kayumba n'abantu bazima ahantu bumve abantu bumve neza ko ibyo byaba kujya mu bututsi n'icyo byose ntacyo yabivuze ati niba uri umuntu kwa Kayumba n'ibintu yankoreye ngiyewe w'umuhutu utagaragaraga icyo gihe akatinyuka kumpa kumpesha ubutware ubusu shefu ati muri abantu bazima kandi hagatoka Kayumba niba mwibuka neza yari umwiri hagatoka ibyo nawe hari abantu burya hose hari abantu bashya mu gaciro ibintu bigomba kubyibukiranya noneho rero kuri mbonye umutwa wawe wavuga ndabyeze ndabyanze mushyiramo Ruhashya biga rwose ndetse harahoshya akantu bakona akantu nanjye nizi ntabwo nakamubajije ngo nasabwe nkazi mu basirikare bamwitaga ngo Ruhashya Inyenzi baramuhindira Ruhashya Inyenzi kuko abo nabajije bajyanye nawe simvuga bari kuko abagiye kure nababajije nabo bambwira ukuntu bagiye kurwana Bugesera Ruhashya rwose yarwanyije abo nakwita bene wabo uretse kubita ari byo akazi y'umusirikare w'u Rwanda aho rwanya nk'uko yarwanya umuntu wese uje gusagarira igihugu ibyo reka ngusubire kuri icyo gisobanuro kuko amakuru tugenda tubona cyane cyane ku baterana amagambo bari muri leta bari mu butegetsi bw'u Rwanda iyo bibasira abuzukuru ba Mbonyi Mutwa bavuga ko ari umujenoside wishe Abatutsi urumva ko wakwita gute abantu ahubwo ari we wanagiyubahitamo ntabwo mbyumvikane neza kugira ngo dukomeze sinzi yenda kubera sobanuka hari igihe kaza n'inkomanga n'iki nagira ngo nk'umwanya kerere yenda agira ikintu niba afite ikintu yakuzaho mbere yo gutera intambwe mu gitabo yenda agira ikintu agendeyeho madamu Kambuye mubaze akubwire uko icyo nateraho ni ukuvuga ko ibyo Francois Munyarugerero avuga nibyo kuko abenshi nk'abo ba Ruhashya bansekarije nibo bavugaga bati twumvise ko mwandika igitabo kuri Mbonyi Mutwa muzaze tubahe ubuhamya ba uriya mugabo waririmbaga Rugamba
nibo babibwi ibyo rero kandi bigahura nuko nange nzi uburere twahawe iwacu twari tuzi ko kwaho dukomoka mu Bugesera twari tuzi ko turi rubanda rugufi ariko batubwiraga kubaha umuntu cyane cyane kumwubaha nk'umuntu wishakisha ukamwubaha kurusha uwageze ku byo yagezeho tuvuge hari ibintu bibiri nabivuze kuri site yanjye ukuntu icya mbere mu byo yakoze byose kwabanje no kubanza guhiga ipsisi urumva ni iki nasanze ino ngo guhiga ipsisi ukazijyana mu ndiri zazo donc de bete zatwaraga abana erega nuko baba batazi n'impamvu ntabwo ari zatwaraga abana nk'umubyeyi akajya guhinga agashyira umwana we hariya agahinga yasubiza amaso inyuma yibaza impamvu umwana atarira agasanga umwana ntawe ugihari niyo n'operasiyo yakoranye ni n'amasushe parageze nko kuri atandatu aya njangwe yabikora mu ki aya rudakemwa abo bose bakaza guhiga izo mpyisi kugira ngo zijye mu masenga yazo si no kuzica ngo urumva harimo ikintu cyo gutera imbere ninaha bumva ko inyamaswa ikwiye kubaho ariko ikaba mu mwanya wayo ngaho rero iyo operation kandi ibyo twarabibonye hamaraga iminsi itatu batangiraga guhiga kuwa gatandatu kuko icyo gihe nibwo barangizaga akazi noneho barangiza akazi rero bakajya guhiga kuwa gatandatu ubwo bakagenda noneho bakazacyura umuhigo rero ku cyumweru reba rero amasushefori anatanu ari inyuma y'umusushefu umwe wari uhageze nyuma y'abandi bakabona icyo kintu bakajya guhiga bagacyura umuhigo rero kwambuye umutwe bigatuma rero agira bora nk'icyo rwose iyo mbitekereje numva ko ababyeyi baruhutse bakagira ibyo kubwira nk'ababyeyi bati ntakagira umubyeyi ugenda mu nzira yanitse igituza gusa mbese gutera imbere bakashaka uburyo bagomba kubona ibizibaho ibintu n'ibindi no kurya neza n'ibindi donc yari umuntu naho ibyo bitutsi byo rwose ariko cyakora cyo mumbabarire umpuye umwanya umwe mbwira abantu nti niba mwarigaruriye igihugu mukica abantu mugafata umwanya wanyu mukabukuramo nimureke kwibwira ko abahutu ari babashumitseho ko babanga ko bahora batekereza ibyo kubica no ntabwo ari byo batekereza la preuve ni uko nibo babigiza nibo babahiga kandi basigaye babyigiye ubwo rero niyo mpamvu nk'uru rugero abantu bari bagezeho nk'uwo mbonye umutwa Kamenya ati Kayumba ibyo ari byo byose bashatse kungabira Kayumba aremera ati mungabire noneho ruhashya yayiye gukora ibizamini arabitsinze yujuje ibyangombwa ariko ntabwo muri icyo gihe yari evident yuko umuntu abona ati nawe niyinjire mu ngabo z'igihugu kuko yarango yaramubwiye uko yanyibwiriye ati injira mu ngabo z'igihugu uzazikorere nk'uko Kayumba yakoreye u Rwanda aho rero aravuga ati ibi arahuza u Rwanda rwa kera n'urw'ubu n'urw'ejo nk'uko ibyo bintu rero se nibyo rwose uko Munyarugerero yabivuze reka ndekera urakoze madamu Kamugema Tumu dukurikiye iki ni igice cya mbere reka rero mu kanya katarambiranye tubagezeho igice cya kabiri